Salama Jackson. Sawa bava. Meze bite man? Shauri he man? Ni Vava muvugana? Ashe kunumva isura yasumbye iseseme man. Tambuka tambuka usange kuri rwa rupanga agana hepfo nyine. Ku gipangu. Tebuka tebuka tebuka. Turebuka turebe niba hari icyo twakuramo. Kuko ngende kumva kabisa batiri yanditse low. Itebuka itarandika shut down. Sawa ndaje. Sawa. Salama Jackson. Sawa. Ariko Jackson nizere ko gahunda uje muyizi. Ah, ndayizi cyane. Noneho rero ngiye gusatana kuri uru rupangu. Mpite ngwamo imbere. Wowe ikintu usabwa ni ukureba abantu bari Ni buze. ukurebera abantu nyine kugira ngo nyine batatu. Ehe. Nta kibazo. Ibyo biroroshye. Mbona gahunda umbwira nyine ibyo ndi bukuzanire ese urabizi? Urabizi mu bakire. Ndabizi man, ibihenze nawe. Ibyo ngibyo ndabizi kuko Nawe ndabizi. ntuzane ubusa. Oya ndabizi nawe waje kwiba ufite inzara. Ibyo ngibyo reka tubitindeho. Ahubwo reka tubishyire mu gikorwa nawe undebera abantu nyine bari buze kugira ngo uze kundabura. Nta kibazo. Kansota nawe ngaha nyine mpite nkora akazi vuba vuba byihuse. Ntabwo bari baza sha. Utangiye gutera induru abantu bari baza ku buryo ngeneye nagerayo. Ahubwo nari nzi ko wanageze. Niba utangiye n'ibiki mbese ko utangiye gutera induru kumva atari wowe uri bumfatishe mana. Ngaho ngera. Gerageza umunwa wawe ushyira muri Gira nyine vibre. gira. Shyira muri vibre umunwa wawe mana. Fasha izi kuteri. Bava ngwino nkubwire. Garuka. Vuga tuvuge. Mbaye uze kunzanira na ya makaroni. Kurya ni ukuri kw'Imana. Ushatse kumbwira ko hano batetse amakaroni. Mba mwana genda ukore ibyo ukora ariko amakaroni ntuyabagire. Wowe ushaka amakaroni. Baguhura Mbese ibi ni byo twajemo. Mani unzanira amakaroni niba ushaka. amakaroni. Hano hari nyoko hari. Hari siko hari. Nese gusa amakaroni ugendeye ku. Ayi gasha mwana mba yazane ndabizi hano garahari. Hajya ngo nuko mu bakire buri munsi bateka amakaroni ushatse kumbwira ko uyu munsi bayateka. Basiba kuyateka wagwana genda ahubwo umva. Bava mbabarira uze kuyazana. None ubwo ngubwo bishatse kumbwira ko tuje wahavuye. Ndabizi ndabizi. Genda mwana. Ni ibintu mbenyereye rwose ihute ahubwo ntuyibagirwe. Kongera kumpamagara. Ntuyibagirwe uhereye. Imodoka ndayitwara gutya. Buri bangere. Sinayitwara gute de. Gusa agatekerezo ndetse imodoka ni icyo kurya ikiza mbere ni iki? Kubanza ndebe icyo kurya. Umungani wa Jackson rero n'ayo makaroni, ndabizi ko mu bakire batajya babura amakaroni, ariko ndaza kuyitwara nko mu safuriya n'ibindi byose bigendanye n'ibindi bikoresho, ariko namanjije kubaka igifu. Bava mwana, uze kunzanira na za Ariko se wambe siro, nakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubwiye ngo ufunge uwo munwa? Ariko se ngufunge? Umva Imana, hari akandi kantu nari, uze kunzanira na za bote. Njye ni ukuri kwimana gusa, ushaka bote ziri? Ndetse ntubizi kuko nabuze bote, buri gihe amawege guganye icyo kubera nabuze Aho bote. mvuga? Imyate yaranyishe. Umva agatekerezo ngize kenyamibwa. Hari hepfo mbonyemo boxer, ahubwo rero nakakuzaniye kuko ndabizi wambara igikabutura cyonyine, nta boxer ujya wambara. Kumva ako kantu atari sawa. Ariko se man, nawe ubu nizere ko urazana ebyiri. Oya, njye ndayifite mwana. Oya, njye ndakuzanira iyawe kuko Neze mbonye ko imwe. ko ndi kubona uri kurya munsi y'imodoka. None ko mbonye imwe uragira ngo tuze kuyigabana? Wapi, ubwo ngubwo yabaye iyawe kandi ntumburanye. None ko uri kurya munsi y'imodoka, uzi ko urayitwara ute? Imodoka se? Imodoka navuze ko ngiye kumanza kureba icyo kurya, ubundi imodoka tukaza kuyitwara nyine. Ntacyo nzanira, nubona n'ikinyama nyine uze kugitera mu mufuka. Ushaka inyama? Eh. Nibagiwe, ajya se ukunda kureba imipira? Cyane. N'amafilimi? N'amafilimi. Ndakuzanira televiziyo. Abafite ntuyibagirwe ariko. Ese uri kumva nazana televiziyo tudatereje? Ngaho ugenda. Sawa sawa. Ndatangiye kugamba byo mu bakire. No. Amakaro nako ntabwo ari nabi. Jack, amakaro ntabwo ari yashya pe, bisigaranye. Ndetse kenshi uyu muntu uzanye akantwara inkweto bitebye. Ubwo se siragize ni umukozi wanjye. Nyine bikivuga twumve. Ntabwo nabishaka. None zitwaye ute utabishakaga? Hano se ubundi wahageze ute? Wanyuze he? Subiza kutavuga sari, uyu muntu muzi he? Ariko umuntu ndiko ntari wamujura, nzi wigeze gufata yibye umutsima arasharara. Ariko simbwa ngo ni vuba ko yagiye kare, wasagiye muri bya bindi by'imodoka, kandi nayibwiye ko kinzanira amakaroni. Kanishyuremo kutere niyumvire, ubwo nikaze nibashaka bamwicire. Umutsima w'amasaka urawuzi? Uwo bamufashe yibye. Kanze nkwereke na videwo bamufashe ari kwiba umutsima. No. Mbese ngiyi. Yewe, koko ari he? Mwe muretse maze mbabwire. Tubwire iki? Tubwire iki? Gusa mwabaye muretse nkamanza nkababwira. Tubwire, tubwire se vuba udahagurutse. Mbese uri kumva aravuga nica? Kubera se iki kugira wageze aho ugahagurutse? Utari umunwa. Utari umunwa. Umunwa kuvugisha ukuri, none se ntawe wakubwira ngo uvuge? Wageze aho ute? Wahageze? Ntabwo uri kohereza SMS cyangwa uri kuvuga? Vuga n'ibindi turabyumva. Wowe se dushaka ko None se umuryango ngo mvuge nica? Vuga nyine. Ntari bihaguruka. Ariko se reka. Haguruka. Vuga ibyo uvuga vuba. Nyine muri munda kuza ubusa, nkawe wavuga bagufashe. Uvuga vuba uri kubitera. Mwe muretse mbabwire nyine. Buriya mwe muretse mbabwire, mwe muretse mbabwire. Tubwire. Dore umuzungu. Umuzungu washaka kongera kuducika. Ntabwo umuzungu nabivuze, ibyo ngibyo mugahita mufata. Umuzungu se, umuzungu nawe ugiye kutubwira. Oya sha. Tubwira ibyo utubwira by'umuzungu. Ahubwo twamukobwe tumujyane tujye tumukubita. Munjyane hehe? Kugukubita. Mugiye kunkubita? Tugukubite nyine, turi umujura se? Umujura se ni ibyo? Izi nkweto ni zawe? Izi nkweto ni izanjye aha ngaha. None rero nambaye iki? Si niba washatse kwambara ibirenge hano kari. None izo nkweto zifite ite rero? Udashatse kwambara ibirenge nijye wiyanze, ahubwo ni kumva kiri kutugora. Nta kandi gatekerezo nungutse. Tubwire. Kandi ababwira ngo Uhagaze. Ako gatekerezo. Turagufata. Agatekerezo. Ntabwo ari inyamibwa. Akahe? Mwari muzi n'ikindi, ntabwo naje kwiba njyenyine, hari undi washakaga amakaroni. Ah, tujyane tujye kumureba. Ari hehe? Ari Ntabwo nawe ko ntamutwereka? Uraje mwa. Shaka byiba, ntabwo uzi ibintu bimbaye hariya. Nkwe ni n'abakobwa kabisa bameze amahembe. Abahise. Jesu! Wabohereje kutwiba, muvuge. Si uyu? Mweho. None njye nawe wabafashe ninde? Noneho nsigaye muri kumwe. Turi kumwe kandi musanze hano. Hanyuma njye nawe mukuru ninde? Niwe. Atubwiye ko Arega mwari mani, mwazanye nuko kwiba. wagwingiye naho uri mukuru. 35 ntabwo yujuje vuba. None se mani? Amakaroni bavugaga wamutumye, amakaroni bavugaga mutumye, wamutumye kwaso cyangwa kwa nyina? Amakaroni nari ndi kuyabwira umwana wawe yarambwiye. Uyu ko yatubwiye ngo ni wowe. N'uyu. You are a failure. Ngo yashakaga amakaroni, undebera umuntu Hano hari w'umugabo butike. ungana gutya ariko uvuga ngo ashaka amakaroni. Aha ni iwanyu? Nyine kambabwira, ubundi mumufatiye Jesu! Mu rugo iwacu. Hanyuma ukeka ko nanatumwe nande? Funga umunwa, ntaguhaye ijambo wowe. Wowe vuga. Nyine. Nyine biki? Kitangaho, dore ko gifite n'inzara, wagira ngo kimaze nk'imyaka Wowe se? 3 kitaba. Wowe se? Si wowe wari wantumye amakaroni? Uri kumva atari wowe ufite inzara ahubwo kenshi cyane? Toza mani, ni wowe bafashe ahubwo, sinzi impamvu n'ibiki muri kumwe. Sohoke wenyine atari wowe wantumye. Arabyemeye, arabyemeye, arabyemeye. Aha, ese Jackson, si wemeye ko ari wowe wantumye? Mureke, mureke, mureke.